ya mirongo itatu na kabiri nk'uko umwigisha amaze kubitubwira. Niturangiza kuririmba harabaho gusenga, ubundi duhite twimbika n'umukigisha. Samu nawe ni karibu. Murakoze cyane, sabato nziza ku bantu bose mumaze kugera hano. Ndabasuhuje cyane aho muteraniye hirya no hino mu Rwanda no hanze yarwo. Imana ibahe umugisha. Reka nezezwe no kugira ngo dufatanye mu kuramya Imana yacu, twihimbaza mbere yo gutangira gahunda indirimbo bamaze kutubwira ya 32 Yesu ni urutare rwacu. Murakoze, mwabumbura ibitabo ababifite hafi, abatabifite hafi wenda mukoresha soft zihari nawe tukajyanirana. Murakoze. Twubashye Imana dusenge. Data mwiza, Imana idukunda, tugushimiye ko ubuntu bwawe, ineza yawe, urukundo rwawe biduhora bibera byose, izina ryawe rihimbazwe. Tugushimiye ko wabanye natwe muri kino cyumweru iminsi itandatu, ukabana natwe mu byo twari turimo, none ukaba uduhaye aya mahirwe yo kugera muri uno munsi w'isabato. Reka twinjire muri uno munsi w'isabato dufite imitima iciye bugufi,
turagusaba kugira ngo utwezeho ibicumuro ibyaha twakoze muri kino cyumweru ahubwo uduhe kwezwa nawe muri uno munsi wera kandi tugushimiye yuko wemeye yuko tubana n'umugaragu wawe Shadrake ugiye kutugezaho ijambo wamuhaye kugira ngo aritugezeho turamukweretse kugira ngo ureko mwiyoborera kandi natwe utwiyoborere uduhe kumva ude no gufata ibyemezo byiza byo kumvira ku magambo meza utwiyoborere kandi ino gahunda yose igere ku musozo uri wese ahari wayikurikiranye ashima izina ryawe tusabye mu izina rya Yesu amen twaha umwanya none Shadrake agakomeza na gahunda y'icyigisho Haleluya mwese ndabasuhuje aho muri hose Imana ibaho umugisha kandi ibarindire mu buntu bwayo ndanezerewe cyane kuba ngize aya mahirwe yo guterana namwe ndetse n'umunezero udasanzwe n'ibyishimo bitagira ingano kuba ngiye guterana namwe biranejeje ku buryo ntashobora kumva uburyo nabisobanura tugiye kuganira ijambo ry'Imana ariko muri iyi minsi ibiri tugiye kubana turibanda ku miryango yacu twaganiriye hirya no hino mu magrupu atandukanye mu buryo butandukanye twaganiriye iby'umwuka twaganiriye amagambo atwubaka ariko kuri ubu ngubu tugiye kwibanda biruseho ku miryango yacu imiryango yacu ni ukuvuga ngo iwacu mu rugo insanganyamatsiko iravuga ngo kubumbatira umuryango mu isi isenyutse ibihe byinshi iyo imiryango tuyivuzeho twumva umugabo n'umugore ndetse n'abana hari nubwo twumva umuryango mugari cyangwa se umuryango wagutse muri rusange ndetse tugera no kwitorero nkuko tubizi iyo inzu yubatse ahantu hari amanegeka bagira inama abari muri iyo nzu kwimuka bakahava kuko ubwaho harasenyuka nta mutekano hashobora guha inzu ihubatse imiryango yacu rero nayo iri mu isi ariko isi isenyutse uko bukiye nuko bwije isi igenda irushaho gusenyuka isi igenda irushaho kwangirika niyo mpamvu dukwiriye kwiga uburyo bwo kubumbatira imiryango yacu kuko isi iyisenyuka igipande kimwe kijyukwacyo ikindi ukwacyo birababaje ko imiryango yacu ni ruto igenda isenyukana n'isi uko isi igenda itandukana niko imiryango nayo igenda itandukana buhoro buhoro kuri ubu ngubu tugiye kwibanda ku magambo avuga ngo kubumbatira umuryango mu isi isenyutse uyu munsi mu nkundire tuganire cyane ku byemezo dufatira imiryango yacu ibyemezo dufatira imiryango yacu nicyo cyigisho tugiye guheraho uyu munsi isi yacu idutegeka gufata ibyemezo ni ruto ibihe byinshi dusangwa tugomba kugira ibyemezo dufata ibyemezo by'aho dutura ibyemezo by'aho dukorera ibyemezo by'aho twohereza abana ku mashuri ibyemezo by'aho duhahira ibyemezo by'icyo dukoresha amafaranga ibyemezo by'umwenda turi bufate ibyemezo by'ukwiriye kujya kwiga ibyemezo
bitandukanye turabifata buri munsi hari umuryango umwe tugiye kwigiraho muri Bibiliya nawo byabaye ngombwa yuko bagira icyemezo bafata Imana ituyobore muri iki cyigisho ituyoboze mwuka muziranenge itumurikishirize ubuntu bwayo kandi mbisabye mu izina rya Yesu hari gihe ibyemezo dufata bitagira ingaruka cyane kuri twebwe babifashe bikarushaho kugira ingaruka ku bana hari umwarimu umwe wigeze kubaza abana ati mumpe interuro itangizwa n'ijambo rivuga ngo ndifuza ko I wish maze abana batangira gukora interuro izi interuro bakoze zari zitanduka zari zitangaje yari yiteze yuko bari buvuge bati ndifuza kuba nabo umukinnyi ndifuza kuba nabo umwarimu ndifuza kuba nabo ni modoka ariko abana interuro bahaye mwarimu umwe bari muri primaire umwe aravuga ati ndifuza kuba papa na mama baba batarwana undarongera ati ndifuza kuba papa yagaruka mu rugo undarongera ati ndifuza kuba mama yagaruka mu rugo undarandika ati ndifuza kuba papa yareka gusubira mu cyumba cya tantine amagambo nkayo ngayo niyo mwarimu wo muri primaire yasomye maze abona uburemere bw'ibibazo biri mu miryango imiryango yabo bana nta kabuza yari yubatse ku musenyi yari iri mu bibazo byinshi imiryango yacu ifite ibibazo byinshi ibibazo n'ibibazo hari hohoterwa n'uyu munsi wa none mu bakristu mubize cyane mubajijutse cyane haracyari abagore bakubitwa haracyari abagore batukwa haracyari abagabo bahohoterwa amakimbirane adashira kutiyumvanamo guhararukwana byo byabaye icyorezo ubu ngubu usanga muri telefone umwe yandika message agasiba uko yanditse abamwandikiye agasiba ni ikimenyetso simusiga cyuko bari kumwe amase kumuhararukwa agishakira umunezero ahandi gucana inyuma no kutiyemeza bamwe bamaze kuba indangazi bamwe barangara ku miryango yabo ntibiyemeza niyo mpamvu tugiye kuganira cyane ku byemezo dufatira imiryango yacu cyuti kandi bavandimwe hari mu byemezo dufatira imiryango yacu uyu muryango tugiye kwigiraho wabayeho muri Bibiliya dore icya mbere cyabaye wari umuryango ugowe warasakiwe urasumirwa ugira ibibazo ikibazo cya mbere cyari ikibazo gikomotse ku muco ndetse no ku mimerere y'abantu rusange abantu b'icyo gihe bari bateye bate bari bameze bate umuryango wa Elimeleki n'umugore we witwaga Naomi n'abahungu babo bari mu gihe giteye ubwoba ntabwo tujye tuhitamo igihe imiryango yacu izaberaho hano uyu muryango wa Elimeleki na Naomi bari mu gihe Abisirayeli bategekwaga n'abacamanza igihe bategekwaga n'abacamanza cyari igihe kimeze gite mu bacamanza 21 umurongo wa 25 haravuga ngo muri icyo gihe Abisirayeli nta mwami bari bafite umuntu wese yikorera gicya ashaka biteye ubwoba kandi birababaje yuko hari igihe kibaho ugasanga umuntu ntafite amategeko amugenga ahubwo buri wese arikorera ibyo ashaka umuntu wese aritegeka nubwo ubu ngubu hari ubutegetsi abantu bamwe baracyihindura ibinani n'ibyigomeke ku
kuko ntibahanwa ngo bace bugufi ahubwo buri wese arakitegeye kuko ashaka umugabo aravuga ati nge ndumva icyemezo dufashe mu muryango kibaye iki ntabije w'inama n'uwo bashakanye cyangwa bakicara bati twiyemeje gufata iki cyemezo ntibajye inama n'abavandimwe babo ntibagisha inama Uyu munsi hari icyorezo kiriho cyo kutagisha inama ahubwo buri wese agafata icyemezo cy'uko abyumva mu byemezo bitandukanye dufata ibyemezo byaho gutura birumvikana ko tugendera ku mikoro yacu birumvikana ko tugendera ku bushobozi dufite birumvikana ko tugendera ku ahari amashuri y'abana birumvikana ko tugendera ahari abandi bantu tuziranye buri wese muri icyo gihe yakoraga icyo ashaka bishoboka ko no mu bakristo uyu munsi wa none haba hari abantu bagikora uko bashaka hari ikindi kibazo cya kabiri cyari kiriho ni ikibazo gikomoka ku mihindukire y'isi isi turiho Nisi hindagurika cyane nisi teye ubwoba muri Rusi igice cya mbere umurongo wa mbere aravuga ngo mu gihugu cyabo hateye inzara twebwe iwacu mu rugo namwe wanyu mu rugo hari ibibazo musanzwe mufite hari ibibazo dusanzwe dufite ariko birushaho kuzamba iyo hiyongereyeho ibibazo bikomotse ku mihindukire y'isi Maze inzara iratera inzara iteye mwibuke yuko igihu isi bari barimo icyo gihe cyari igihe buri wese yitegeye kuko ashaka maze inzara iratera nta buyobozi bwateranye ngo bufate icyemezo ahubwo buri wese yitegeka kuko ashaka ibyinshi mu bibazo bitera imiryango yacu hari ubwo turutse ku myitwarire gusa ahubwo bikanaturuka ku mahinduka tudafite icyo twakora biba bityo kuko muri iyi si yangiritse kandi si yaguye twese duhura n'ibibazo ibibazo bishobora kuza bitarobanuye ndetse Yobu yaravuze ngo kuko amakuba atamira mu butaka ndetse umubwiriza aravuga ngo ibihe nibigwirira abantu bigera kuri bose maze ibibazo biraza haba basenga n'abadasenga imihindukire y'isi bose bageraho ibibazo nanone bishobora kuza birenze ubushobozi bwacu ni iki twakwigira kuri uyu muryango izina Elimeleki iyo dusoma tubona ko risobanurwa ngo Imana niyo mwami wanje izina Naomi rirasobanura ngo uteye umunezero kandi abahungu babo umukuru witwaga Maharoni yavutse arwaye maze bamwita uko iryo zina risobanura wenda dushobora gucishiriza tukavuga ngo ni magara make ndetse na Kiriyoni nawe yari muto muto uko twamwita magara make muhora renje ayo yari amazina yabo ariko se kubera iki uyu muryango Elimeleki rivuga ngo uwiteka cyangwa Imana niyo mwami wanje na Naomi risobanura ngo uteye umunezero wari umuryango mwiza cyane Natekereza yuko Naomi yari umudamu mwiza cyane. Elimeleki yari umugabo mwiza cyane. Bahuye n'ibibazo babyara abana bafite amagara make. Maze muri ayo magara make bari bafite. Nanone hatera inzara. Kuki hari abagore beza mu isi babura urubyaro. Kuki hari imiryango iteye amabengeza ari kwigira ibyaha. Ibibazo ntibirobanura ibibazo nibigwirira abantu bigera ku bantu bose maze bahura n'ikibazo kuko isi ariko yariteye icya kabiri nanone
habaye ibibazo bikomotse ku byemezo ubwabo bifatiye. Uretse ikibazo cy'umuco, ikibazo cy'uko isi iteye, ikibazo cy'imihindagurikire y'isi, haba n'ikibazo gikomotse ku byemezo mwebwe ubwanyu mwifatira. Bafashe icyemezo cya Rutura. Iki cyemezo bafashe ngo basuhukira mu gihugu cy'Imowabu. Uko turi burushaho kwinjira kuri iki cyemezo, turabona uburemere bw'iki cyemezo bafatiye umuryango wabo. Mu bihe by'inzara twisanga dushobora tugomba gutunga imiryango yacu, maze ahaboneka akazi hose tuba twiteguye kujayo, ahaboneka ibiraka hose tuba twiteguye kujayo, ahaboneka imibereho yose tuba twiteguye kujayo. Bizagenda bite? Nibigusaba kujya aho ubuzima bw'iby'umwuka buzajya mu kaga. Bizagenda bite? Nubonera mikoro aho ubuzima bw'ibyamwuka, aho gukomeza kunamba ku Mana bizajegajezwa, bizageragezwa. Inzara yarateye, maze bagiye gusuhuka basuhukira Imowabu. Kuja Imowabu ntibitandukanye cyane n'icyemezo Loti yafashe cyo kwerekeza i Sodomu, ndetse ntibitandukanye cyane n'icyemezo bafataga cyo kwerekera muri Egiputa. Maze bajya Imowabu, icyemezo cya Elimeleki cyo kwimurira umuryango Imowabu cyari giteye inkeke, nyamara aragenda. Twebwe mu rugo, twese mu ngo zacu, mbere yo gufata icyemezo tujya tubanza dusuzume yuko imiryango yacu izashobora gukomeza komatana n'itorero, izakomeza komatana na Kristo, izakomeza komatana n'Imana mu byemezo byose tugiye gufatira imiryango yacu. Basuhukiye Imowabu. Mbese hari ibyemezo ujya ufatira umuryango wawe utabanje kubaza Imana? Ushobora gutekereza kujya gutura mu nkengero z'umujyi, ahari amazu ahendutse, aho bishoboka kubaka. Ushobora gutekereza kwimukira mu mujyi rwagati. Ushobora gutekereza kwimukira mu cyaro. Ushobora gutekereza guhindura akazi wakoraga. Ushobora gutekereza kumwe muri mwe yava mu kazi akajya kwiga. Ushobora gutekereza gukura abana ku ishuri rimwe ukabajyana ahandi. Mbese iyobokamana ryaba umuryango wawe urigira nyambere. Mbese ujya wibuka yuko umuryango wawe mu cyemezo cyose ugiye gufata ukwiriye kubanza kugisha Imana inama? Mbese ujya utekereza kubanza kureba iby'umwuka, maze bafata icyemezo cyo kwimukira Imowabu? Ntibumviye Imana, kuko Imana yari yarabahaye gakondo i Kanani, maze bahitamo kwimukira Imowabu. Imiterere y'ibibazo byabo rero, icya mbere aravuga ngo bagitinzeyo. Iri jambo rirakomeye. Barimutse barasuhuka kubera inzara, ariko inzara niba ari ikibazo cy'izuba, iyo amezi atatu arangiye imvura iragwa. Imvura ishobora kugwa kubura umwaka umwe, ishobora no kubura imyaka ibiri, ishobora no kubura imyaka itatu. Mu gihe cya Eliya byarabaye, ariko ijambo riravuga ngo bagitinzeyo, baragiye baturayo, bahinduka abaturage b'Imowabu, ahantu badasenga Imana. Bamazeyo igihe kingana n'imyaka icumi, kandi iwabo inzara yari yarashize. Nshuti kandi bavandimwe, nitujye gufatira icyemezo umuryango wacu, imiryango yacu, tujye ducunga icyo cyemezo niba kitagiye kudutandukanya n'Imana. Yasize umurage na gakondo yahawe n'Imana. Igikingi cye cyari kinini cyane, kandi yari gakondo ye n'abazamukomokaho. Si byiza gusohoka mu nshingano Imana yaguhaye. Benshi Imana yabahaye inshingano mu itorero.
benshi Imana yabahaye inshingano mu miryango yabo, benshi Imana yabahaye inshingano bagomba gukora aho batuye. Ni byiza yuko icyemezo cyose tugiye gufata tubanza twareba ingaruka kizagira ku buryo dusanzwe tubanye n'Imana, ku mibanire yacu n'Imana. Maze umuryango we awimuririmo wabo, yashyize umuryango we ahari akaga mu myizerere y'ibyamwuka. Hano mu bacamanza igice cya kabiri, Imana yari yarababwiye yuko bari abantu batizeraga Imana ngo Imana ntiyari yarabirukanye burundu, ngo ariko bashoboraga kubera Abisirayeli ikigusha. Maze bamaze kwimuka, bamaze kugerayo, bahuye n'ibibazo bikomeye birenze inzara. Ibibazo birenze inzara ngo bagitinzeyo, Eremereki arapfa. Ikibazo kirenze kuburara, ikibazo kirenze kuba ukodesha inzu nta yawe ufite, ikibazo kirenze kuba utagira imodoka gishobora kuvuka. Ngo bagitinzeyo, Eremereki arapfa. Bamaze igihe kirekire cyane. Nshuti kandi bavandimwe, hano hari byinshi dukwiriye kuhigira. Icya mbere, Eremereki apfuye yasize umugore n'abana hagati y'abanyamahanga, hagati y'abantu batari Abisirayeli, ahantu atazashobora kubona aho arahura, ahantu atazashobora kubona aho asaba, ahantu atazashobora kugira abamwitaho, kuko umuryango we yari awutaye hagati mu kaga maze arapfa. Mbese wari uzi neza ko gukomeza gupfundika imibereho y'umuryango yose kuri wowe ari akaga? Hari ingorane zijya zibaho, hari imiryango myinshi, maze umugabo akiga agatangira lisansi akayimara, agakomeza metrize akayimara, agakomeza PhD akayimara, uwo bashakanye akiri kuri segonderi ya diplome iri hanyuma y'izindi yitwa adjun. Hari ingorane zibaho aho umwe mu bashakanye yikungahazaho ubumenyi bwose, maze umuryango wose ugasigara ari we ushamikiyeho. Umuryango wari ushamikiye kuri Eremereki, maze ingorane zije, Eremereki arapfa. Hari imiryango myinshi umugabo aba ari we wenyine uzi gutwara imodoka mu bari mu rugo, nta wundi ushobora kwatsa imodoka. Hari imiryango ubu uzi Icyongereza usanga ari umugabo wenyine. Si byiza yuko ubuzima bw'umuryango mu cyemezo dufata, ubuzima bw'umuryango ntitukabuzirike ku muntu umwe, ahubwo duhabwa inama yuko dukwiriye gusaranganya ubumenyi bwose, tugasaranganya ubushobozi bwose, kugira ngo buri wese abeho afite ubushobozi bwo gukomeza kwirwanaho n'igihe mugenzi we atagihari. Bagitinze, Eremereki arapfa. Nshuti kandi bavandimwe, twese mu miryango tubayemo turahamagarirwa gusaranganya ubumenyi bwose, kuko baca umugani mu Kinyarwanda ngo bucya bucyana yandi kandi bukeye bwitwe ejo. Ibintu birahinduka cyane, inkubi ikubita amafaranga ntihinda. Niyo mpamvu tugirwa inama yo gusaranganya ubumenyi n'uburyo bwose bwo kwirwanaho. Hari umuvandimwe umwe wigeze ambwira ati, njyewe madamu wanjye namukuye ku kazi niyicare mu rugo abe mu bana. Maze ndamubaza nti, igihe uzaba utakiriho bizamworohera gushaka akazi? Umunsi umwe ararakabonye yabonye asubiza. Hano ingingo ikomeye iratubwira yuko tudakwiriye kuzirika imibereho yacu y'umuryango wose ku muntu umwe,
na akaga bikurura akaga gakomeye cyane. Maze akimara gupfa, umurongo wakurikiyeho uratubwira yuko umuryango we wasigaye mu kibazo gikomeye, barwana n'ubuzima batagira mwene wabo bitaho. Aho kureba ku mahitamo bagize yo kuva kutaka bwera, hari ikindi cyabaye, hari indi ntambwe isubira inyuma. Nawomi yaravuze ati munyite nyirashavu. Mara ijambo risobanura ngo nyirashavu, ngo kuko Imana nyirububasha yanteye ishavu ryinshi. Muzindi Bibiliya haravuga ngo kuko Imana nyirubushobozi bwose idafite ikindi buze yaranyitugiye intera kaga. Bakoresheje inshinga isa neza neza niyo Natani yakoresheje abwira Dawidi ngo hari umukire udafite ikindi abuze wagiye gusagararira umukene amwaka gatamake. Iyo njyana niyo Nawomi yakoresheje avuga ngo nyiri ibihe byose, nyiri ibintu byose, nyiri isi n'ijuru yaranyitugiye njye utafite ikindi mvuze, aranyitugira ngo abaho igitero anteza ibyago. Nshuti kandi bavandimwe, Imigani 19 umurongo wa 3 haravuga ngo ubupfapfa bw'umuntu bumushyira mu kaga, nyamara yahindukira agatuka Imana. Mbese hari ibyemezo dufatira imiryango yacu, maze twamara kwiroha mu kaga gakomeye tukabirinduka tugatuka Imana cyane. Yesu aturinde kandi Imana itugirire neza. Mbere yo gufata icyemezo cyose, tujye tubanza tugisha Imana bose bari barasuhukiye i Mowabu. Igisubizo ni oya. Icya kabiri, mbese n'Imana yababwiye kujya i Mowabu? Igisubizo ni oya. Uyu muryango wisanze uri mu kibazo. Maze Nawomi arangije atangira kuvuga ati Imana yarampagurukiye. Nshuti kandi bavandimwe, Imana iraduhamagarira kwita ku miryango yacu, kwita ku byemezo dufatira imiryango yacu. Mu isi bari barimo buri wese yitegeka uko ashaka. Igihe Abisirayeli bategekwaga n'abacamanza, iyo buri wese akora ibimutunganiye atabanje kubaza Imana, iyo buri wese afata icyemezo atabanje kubaza Imana, ingorane, ibirusha, amagorwa biraza byose bikikubita ku muryango tukabura ikiwurengera. Tuti kandi bavandimwe, uwitwaga Yosuwa we yaravuze ati njye muryango wanjye tuzanamba ku Mana. Dukwiriye kunamba ku Mana mu byemezo byose dufata, tujye tumenya neza yuko abo umuryango wacu bomatanye n'ijuru, kandi bari ahantu biboroheye gukomeza bomatana n'Imana yacu. Elimeleki yarazi Imana kandi yarazi neza ko ari mu ishyanga ryera, nyamara igihe cyarageze kuko yashakiraga umuryango we ibirushijeho kuba byiza, yaberekeje i Mowabu aho bari batandukanye n'Imana, binjiye mu kindi gihugu, binjiye ahantu basenga ibigirwamana, binjiye ahantu basenga izindi mana, binjiye ahantu batambira ibigirwamana. Nuko n'igihura udafite aho usengera hakwegereye iwawe mu rugo hahindura urusengero. Bari barahamagariwe kwigishiriza abana nimuhira, bari bazi Imana, ariko iwabo mu rugo ntibari barahahinduye urusengero rwo kwambariza mu Imana. Ikimenyimenyi ni uko Maharoni na Kiriyoni bari abashyitsi ku mategeko y'Imana, bari abanyamahanga ku mategeko y'Imana. Ni iki kibihamya? Nuko bagiye gushingiranwa n'abanyamahanga. Bavandimwe, haravuga mu gutegeka kwa kabiri igice cya 6
umurongo wa gatandatu ngo uje uzirikana amabwiriza nguha uyu munsi ugira umwete wo kuyigisha abana bawe ujye uyavugura imuhira n'igihe uri mu rugendo uyavuge ugiye kuryama n'igihe ubyutse iyo dukuye imiryango yacu ahantu ikomeza komatana n'Imana tuyishyira mu kaga ariko iyo dukomeje komatana n'Imana Dawidi yaravuze ngo kugira neza n'imbabazi bizankurikirana iminsi yose ngihumeka ariko nanjye nzibera mu nzu yawe ubutayisohokamo nakoresheje indi bibiliya ariko ngo kugira neza n'imbabazi bizanyoma w'iminsi yose koma ku muntu nuko mukurikirana iminsi yose twe ntitubasha kubikurikirana kuko tutabishobora ahubwo kugira neza n'imbabazi byo bizadukurikirana iminsi yose ngo ariko natwe tuzanambe ku mana iminsi yose ntituzarekura imana cuti kandi bavandimwe kugira ngo kugira neza n'imbabazi bizakomeze gukurikirana umuryango wawe no komba nawe icyifuzo cya Dawidi niryo ryari isengesho rye niyo wapfa izina ryawe imana izarikomeza izina ryawe rizagumaho Elimeleki yaguye mu mahanga ariko amaze kugwayo yagaruka gasana hasenyutse akabagarira imizabibu ye akegura inkike z'urugo rwe nibura wenda yari kugaruka muri Isirayeli bakamumenya ariko nubwo atashoboye kugaruka kuko yaguye mu mahanga ariko turabona yuko mukuri kose bakomeje kuvuga izina ry'Imana Naomi yakomeje kubaza Imana yafashe icyemezo cyo kugaruka abonye umuhungu wapfuye abonye uwa kabiri apfuye n'umugabo yarapfuye yafashe icyemezo cyo kugaruka muri Isirayeli ku butaka bwera aho gakondo yakiri aho gakondo y'abizera iri ahambarizwa izina ry'Imana muri icyo gihe Mazara garuka kugaruka kwa Naomi kwabaye intangiriro nziza kuko niko kwacishirije igisekuru cya Dawidi ndetse na Yesu amazina yacu azakomera imibereho yacu izashoboka bitadusabye kujima wabo batambaza Imana nka Elimeleki ahubwo tugume muri gakondo y'Imana tugume aho imiryango yacu bizayorohera gukomeza komatana n'Imana mbere yo gufatira icyemezo cyose umuryango tuyoboye tujye tugisha inama Imana tugisha inama bo twashakanye ndetse tufatanirize hamwe gusenga ubutarekeraho kugira ngo tumenye niba Imana ishigikiye imigambi yacu icyo mbifuriza kandi nanjye nifuriza uko muri iyi minsi ibiri tugiye kwiga uburyo twabumbatira imiryango yacu muri iyi si maze tukiga uburyo tuzakomeza komatana n'Imana tukiga uburyo tuzakomeza gufatira imiryango yacu igakomeza komana juru icyemezo cyose tugiye gufatira imiryango yacu tukajya tubanza gupfukama tugasenga tukagisha inama Imana kandi nanone tukarekeraho kuzirika ubuzima bw'umuryango bwose ku muntu umwe ahubwo mwuka muziranenge akajya yobora imikorere yacu mu rugo akajya yobora imiryango yacu nakajya yobora abana bacu akajya tuyobora akajya yobora abo twashakanye kugira ngo imiryango yacu ibyemezo tuyifatira bizaba ibyemezo biyerekeza ku mana bikomeza umurunga ku mana biyugumisha mu itorero kugira ngo izina ry'Imana rizahore ryambarizwa hagati yacu ubwo nibwo kugirirwa neza n'imbabazi bizakomeza komatana natwe kandi natwe tuzagume kunamba ku mana iminsi yose
Imana izatubera urutare rudukingira, Imana izatubera ubwugamo bw'umugaru, Imana izaturinda ibibazo byose. Ngo amakuba n'ibyago kumukiranutsi ni byinshi, ariko uhoraho amurinda muri byose. Reka iminsi yose icyemezo cyose tujye gufatira umuryango wacu, tujye tubanza tugishe inama Imana. Nibwo bwugamo bwacu, niwo murengezi w'ubugingo bwacu, niwe mutabazi w'imiryango yacu. Ndabigusabiye, nanjye mbyisabira mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Arakoze cyane kubw'iki cyigisho cyiza gitambutse. Ni intangiriro y'ibyigisho tugiye gukomeza kwiga, haba ejo muri gahunda yo kuramya ndetse n'ikigoroba mu gusoza isabato nk'uko tubimenyereye. Imana rero imuha umugisha kandi ihe umugisha buri muntu wese wumvishije ano magambo. Reka n'ubundi Sam wari wadufashije mu guhimbaza Imana, reka yongere adufashe aho turi twese dufatanyirize hamwe kuririmba indirimbo ya 32 nisoza. Umwigisha arongera dufashe mu isengesho risoza, hanyuma ubundi tube twerekeza ku musozo nk'uko dusanzwe tubimenyereye. Samu ni karibu, ngira ngo wakomeza n'aya ndirimbo nk'uko twari twanayikoresheje na mbere. Thank you.
Data twese uri mu ijuru mane y'urukundo n'icyubahiro izina rya buri himbazwe turagushimira cyane umwanya mwiza tuganiriye ijambo ryawe mwuka wera atuyobore igihe dufatira ibyemezo imiryango yacu natwe tubyifatira mwuka muziranenge abari we uja atuyobora turagusabye nyagasani ngo ikime kiva mu ijuru n'umucyo urabagirana abari byo bituma izi mbuto zishobora kwera maze mwuka muziranenge abari uganza mu miryango yacu kugeza aho uzazira mu izina rya Yesu amena amena turimo turegera ku musozo reka muri no mwanya nongere gushimira Imana yabanye natwe ikatuyoborera ino gahunda tukaba turimo kwigeza ku musozo amahoro kandi twayungukiyemo Imana n'ukuri ishimwe ikuzo cyubahiro guhimbazwa n'ibyayo reka kandi nkomeze kwifuriza isabato nziza abantu mwese mbona twabanye bababona bashije kumenya ndetse nabo abashije kumenya abantu ndimo kubona nkaba Aime w'umuremyi ba Eric Nizeyimana abantu nkaba Diodone abantu nka Damas Ezekiel Ndayishimiye Jene Joyeuse Eugene Mutoni n'abandi mwese amatangazo rero makeya umuntu ashobora kuvuga icya mbere cyo nababwira nuko icyigisho maze kwiga muri uno mwanya nuko mu kanya binyuze ku mbuga nkoranyambaga dukoresha n'ubundi nka sayo na Nyarugenge turagishiyarengaho ku buryo umuntu ashobora kuba yakongera akagisoma ndetse n'abatabashije kugera hano nabo bakaba kikaba cyabageraho ubwo muraza kukibona ku mbuga dusanzwe dukoresha n'ubundi duhoriraho ikindi no kubibutsa yuko ino sabato dukomeje gahunda bityo ejo saa mbiri n'igice n'ubundi tuzaba dutangiye gahunda ndetse isoze mu masaha sita ndetse tuzagire na gahunda yo gusoza isabato guhera isaa kumi mwabonye yuko mu minsi mikeya bemereye abantu yuko bashobora gusenga noneho umuntu ashobora kwibaza ati se twebwe asayi waranyabigenge bite icyo nababwira ni uko kugeza kuri ubu ngubu mu gusenga ku isabato turakomeza gukoresha buno buryo busanzwe bwa Zoom dusanzwe dukoresha ubwo igihe hazira izindi mpinduka nabwo twazabamenyesha ikindi nababwira ni uko intara yacu ya Asa Kigali kuno kwezi kwa karindwi reka mbibutse yuko ari ukwezi kwahariwe ibirundo ubwo rero iyo gahunda abantu bakomeze kuyizirikana ndashimira cyane abantu mwese twabanye nsabira umugisha buri muntu wese ndetse nshimira cyane no ko n'umubwiriza wabanye natwe
ejo tuzakomezanya muri no sangamatsiko nkuko twa bimenyeshejwe ndetse nawe nkuko yabitubwiye ndatekereza tuzungukiramo cyane kandi ntekereza yuko ejo tunasoje ni no mu gihe tuzaba dushoje gahunda yo kuramya ari ku manywa abantu tuzasuhuzanya rwose ahangaha ndetse n'abantu bashyiraho ama video dukomeze guhana amakuru no kumenya ko abantu bameze ushobora kuba ubu ngubu turi kumwe tukaba televiziyo izina ryawe rimwe hano kandi wenda aho ngaho hari umuryango utubutse reka rero mbashimire cyane mwebwe mwese twabanye keretse hari umuntu umwe babiri batatu bakeya bashobora kuba bakwifuza kuba basuhuza nk'abantu bifuriza isabato nziza twabaha umwanya icyo gihe yamareka ikiganza akabikora hanyuma ubundi tukegereza ku musozi.